Alo, ni muri BRD? Nje ndi Nsabi. Si mwe muguzaga abanyeshuri bigaga muri kaminuza? Nimuzaja muraja kubaguza, muje murahera i Butare, niho chéri wanje yigaga. Yitwa amayinite gashizemo. Ibyo mwanyuzemo byose, abagiye ku muhanda, nashakaga abagiye ku muhanda bamazeho amasaha 30 kubashimira, nicyo navuga. Muswati subura mumenyara. Muswati agira ca anyakuri. Ati sana niye. Muswati nzi. Yampaye nka data. Muswati. Ari namakuru mutamenyaga. Muswati ninje buriya wamuvuye akanyabugabo. Ninje wamuvuriye akanyabugabo da. Ntaho wumvaga se nk'abagore bibo mu gihugu cye bose nabe. Ninje buriya wabikozeho, hari insinga nahujije. Navugaga bafashe urugendo rw'umuhanda. Nkunda kuvura kandi nivuye inyuma. Imvune nk'iyi yoro imeze uku ni miliyoni. Imvune ya miliyoni ta. Ndumva mutanahenda. Kuvura gake. N'igice kuko. Ese bibaye n'igice gute? Bibaye n'igice gute? Uzi nawe wanyumvishe neza. Uvuze miliyoni. Undi akaguru kangana guca ni nk'ibiri kuko abana bo wenda ari umwana we bikumvikana rimwe n'igice wayifata. Ariko uri mukuru ni ibiri. Uvurira ngahe? 2,000,000. Mbiri ndagashaka ndakabura karitse yose. Ndagaruka gucuruza. Ku rugamba sha. Wagiye ku rugamba? Nararurwanye da. Uruhe? Munizi nk'umukobwa aje kugusura ukabura agakingirizo ukazenguruka ahantu hose. Hari urugamba rurutugora. Ntabwo wavunikira murebye nabi. Nakuze ukuntu nari gukata mu baturanyi. Imbere inyuma agakingirizo, imbere inyuma agakingirizo, reka ta, nakabura. Neza neza. Nahakuye imvune nyinshi cyane. Ururugurura. Ave we. Ku mazina karaga abayobozi sha. Bikosha. We. Okay, nari nagiye kwivuza ndaje. Inkanga sha. Sawa sawa. Ye mugabo. Yego. Uri igiki? Ndi umuntu. Ako muvandi kari kankanze. Nako ntaco sha. Turebera uru ruguru mwana yanje. Rwaragiye rurabyimba. Fata neza ngiye kumera nk'ukavunye burundu. Uriteguye? Tujane? Urimo uramvura cyangwa? Rimwe. Urimo uramvura cyangwa? Ni ukukuvura da. Twagiye rimwe. Ndakira. Urakira. Uraba muzima, uratahura uko uririmba ibitangaza. Hengura. Ibi byo nibitakwisha biragukiza. We witeguye. Rimwe. Ndakira. Mu kimwe. N'uyu burusi melody mwumvaga simuzi ngo ninamukozeho. Ntaruzi nawe mwumvaga ari kuririmba ngo afite inkoni, ngo afite ngo sosiso, ngo ibirane nje wabimuhaye. Urukumva? Ruba ndarakira. Ababirimo abazima. Bivuze ngo wanyinishaga. Aka ndi gukina nawe se ngo bigende bite iyo ukira mba ntagajanye. Uri umuganga cyangwa? Nimbaza menshi nawe urabyiboneye. Sha ushaka kungereka kwizi minsi mibi? Maze rero ntakuriturira ahangaha, ntakunyuzamo urusha ukaza wagwaye amaguru agataha urwaye n'amabinga, wera hwere gusa. Iyo umuntu agerageje bikanga, ntawe uri kubona ko byananiranye. Ntakaguru nanjye kari kugira kigoryi gusa. Ngo ndi uri igicucu. Njyewe ikidomoro. Kuvugira njyewe cyangwa waba ukuri gutwa izi nshakwahara ubu urwara wuzuye. N'ubundi ibintu nk'ibi ntibikabure no kuvunika, banavunitse gake. Iyo havunika n'ubwo ruda ndi kubona rungana nk'urufuka kuyoreramo ibishingwe, avunitse gake ziba. Ngo bacukuye? Oya, ntuzibe, ntuzibe sha. Ngo bacukuye? Bacukuye ni ibintu by'imisenyi byiri iwacu, havagayo umucanga. Igende. Ikibazo cya nyuma. Uravura naguvura? Reka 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 reka, ngeze mvuriraga hehe? Ntabwo ni uko ntakubwiye, nje ndi umuvumvu. Sha wihekenya ngo menyo biri gutitira nkagira ubwoba, sikuru gutuma mbiri icuya n'umugabo. Erega n'akandi kantu ntakubwiye utari waza, uri mwiza kuri pe, usa nka Mutesi Jolly. Si ndaziba ndahora abagezeyo baragwiriye.